imuteganyiriza umubiri wahurijwemo amahanga yose kugira ngo azabe uko ahinduka umucunguzi wa bugufi wa bose. Haleluya, haleluya. Twabirebeye muri Rusi dusanga uburyo Kristo wari warahanuwe, wari warabwiwe Aburahamu Imana ikimuhamagara imubwira ngo amahanga yose azahabwa umugisha muri wewe. Haleluya. Amaze kororoka urubyaro rugeze mu Giputa, umuhungu cyangwa se umwuzukuru we arimo gusezera abana, amaze gusaza ari we Yakobo, aza no guhanura Kristo ari guha Yuda umugisha, avuga ko ari umutware uzavuka kandi uzatwara isi yose. Kugeza ubwo kuva aho Imana ihamagariye Aburahamu ukagenda ukageza mu Giputa, bagarutse baciye no mu butayu bakagera i Kanani, biragaragara ko Imana yakurikiranaga umurongo aho Kristo azavukira mu bwoko bw'Abisiraheli. Ariko ngo bagere mu gihe c'abacamanza, Imana iza kubivangamo umunyamahanga, bizanamo Rusi, bizanamo na Rahabu, kugira ngo babe muri linye cyangwa se mu bazabyara umucunguzi, bizamuhesha uburenganzira bwo guhagarara i Golgota mu gitambo c'amaraso ye, avuge ngo kubwa Isiraheli n'amahanga dore igitambo c'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Icyumweru cyakurikiye tugaragariza Bibiri tugaragariza uburyo uwo mubiri Imana yari mumuremera ni igikoresho yamuhaga kizamwemerera gusohoza ubushake bw'Imana. Niyo mpamvu yabwiye Imana ngo agiye kujya mu isi, ngo aravuga ngo ibitambo n'amaturo ntiwabyemeye, ngo ariko wandemeye umubiri. Bwana sifiwe. Dusanga Kristo n'umugabo uhagaze mu bushake bw'Imana, yemera ubusharirwe burimo, asohoza icyo Imana yashakaga kirimo busharirwe, ariko busharirwe buzabyara icubahiro yari yarasezeranije. Haleluya, haleluya. Cyumweru gishizeho tuza kuvuga uburyo Kristo amaze kuzuka. Haleluya. Yabwiye intumwa ze azihishurira ko ibyanditswe byose bari bazi, ubuhanuzi n'amategeko ya Mose n'ibyanditswe byose, aza kubahishura ko ari we byanditswe. Bwana sifiwe. Kristo ni tu, Kristo ni byose. Haleluya. Ni itangiriro ni herezo. Kristo amategeko ya Mose niwe yavugaga. Kristo abatambyi basuraga ubutambyi bwa Kristo. Kristo. Haleluya, haleluya. Ariko uyu munsi ndashaka kutuvugana gato aka kantu kamwe jewe nise imwe mu mahame y'ingenzi twigira kuri Kristo byose. Umugabo wabayeho byose bitarabaho, umugabo waremye byose kandi waremewe byose, umugabo ngubeshejeho byose. Ariko aza kuduha imwe mu masomo dukura mu buzima bwa Kristo, ariyo yaya masomo Pawulo yandikiye Abafilipi twasomye. Aravuga ngo ntimukagire ikiharya, ntimugagire ico mukora kugira ngo mwireme ibice, sibyo? Ngo ahubwo buri wese ngo yicishe bugufi mu mutima we. Amen. Ngo yicishe bugufi mu mutima we, ngo arebe mugenzi we nk'umuruta. Haleluya. Uriya Matayo ari mu bantu banditse Kristo nk'umwami. Iwe guhera no mu gisekuruza ca Kristo yamuhereye kuri Aburahamu, aramanuka ajya kuri Dawudi, amugaragaza nk'umwami wahanuriwe Abayuda. Kristo avuka nk'umwami mu gice ca 5. Haleluya, haleluya. Kristo amaze kugira abayoboke
abayoboke bamuteze mu mwami, abayoboke bumva ubwami, abayoboke bafite imigambi yo kugira imyanya ikomeye mu bwami, abayoboke bazi ko kujyana n'umwami nyine bikugira ukomeye. Ayayayaya, umunsi umwe ngo azamuka umusozi ajya kubwira amahame agenga ubwami yaje gukora. Kuri gatanu maze yatangira ikintu yatangiriyeho kiratangaje, arahagarara nk'umwami aravuga ngo hahirwa abakene mu mitima. Ese noneho uyu mwami we haleluya, haleluya, hahirwa abakene mu mitima. Yesu yaje gutegekesha koroha. Amen, haleluya. Reka mabwire rero iki kintu, ikintu rwose tuza kurebera muri iri jambo dusoma. Pawulo aravuga ngo mugire ngo wa mutima wari muri Kristo Yesu. Nakuze Pawulo dase wayoboye hari ijambo asorejeho barangije kuramya, avuga ngo mu gihe cyose utaramenya ko ntacu ushoboye, utarasarendinga, utarishira mu maboko y'ushoboye kandi ukayishiramo nk'udashoboye. Hari igihe tujya twishira mu maboko y'ushoboye tukayishiramo nk'abaje kumwongera ubushobozi. Kwishira mu maboko y'ushoboye nk'udashoboye ni ukuvuga ngo ndi zero, ni wowe mibereho, ni wowe maramuko yacu. Haleluya, haleluya. Umva rero, reka mabwire rero iyi business y'Imana, reka mabwire. Haleluya, turi kumwe twingazamura ibiganza kabisa, tubane kabisa. Mwiriya mwenza ngo tubane basi for few minutes, minota mike kabisa tubane. Aravuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu, ngo nubwo yagize gute, ngo yabayeho ari Imana, yabayeho ari Imana, ngo ariko ngo asanga ngo kuresha n'Imana ngo atari ibintu yagundira, ararekura. Reka mabwire rero imwe mu ihame Yesu yaje kutwigisha niringire, ni ihame ryo kurekura. Hari aho yabwiye abantu umuntu nakunda ubuzima bwe ngo azabubura, ngo ariko umuntu ngo narekura ubuzima bwe ngo azabugarurirwa. Haleluya. Iyi business reka mabwire rero, haleluya, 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 ngo yasanze ibyo byubahira atari ikintu cyo kugundira, sibyo? Ngo ararekura, ngo agira ate, ngo yemera kwambara ngo akamero k'umuntu, ngo aramanuka ngo ajya n'umugaragu w'imbata, ntiyarekera aho ngaho ngo ntiyanga no gupfa. Hari igihe tujya tubisoma tukirengagiza tuditeze tumwe ngewe nshakamo. Hano ntibavuga ko, reka mbabwire rero, Yesu yaje kugira ngo atwigishe ko guca bugufi, tudacishijwe bugufi, izo mbaraga zacu. Haleluya. Yesu yaje kutwigisha ko kwicisha bugufi, apana gucishwa bugufi. Buriya biratandukanye cyane kwicisha bugufi no gucishwa bugufi. Hari circumstance unyuramo zikagucisha bugufi, hari abantu muhura bakagucisha bugufi, hari imbaraga uhura nazo zikagucisha bugufi. Ubucishijwe bugufi ntuba waciye bugufi. Ariko aravuga ngo yicishije bugufi, akomeje no kubisobanura, avuga ngo ndiyanze no gupfa. Bisobanura ngo yari afite option, yari afite imbaraga, yari afite ubushobozi bwo kwanga gupfa, ariko ngo ntiyabyanga. Ni ukuvuga ngo yaremeye, niyo wapfuye, niyo wemeye gupfa. Circumstances zikurikira kuzuza icyo yemeye, ntabwo ari circumstances zatumye Yesu apfa. Haleluya, haleluya. Imikoro kirankanga nikumva ikijwi kigenda kigaruka gutya, nyuma nurese ni nyuma nurari ya imam ratangira kunzanaho wasiwasi. Yesu reka mbabwire uyu Yesu tuvuga ngo yicishije bugufi,
bisaba kumenya cyane no gusobanukirwa cyane uwo ari we kugira ngo wumve kucisha bugufi yageze uko kumeze. Mwitangira igice cya mbere haravuga ngo mbere na mbere ngo Imana irema isi n'ijuru, irema n'ibindi. Kandi ngo tujye kugera muri Yohana we igice cya mbere aravuga ngo jambo w'Imana ngo yabayeho byose bitaraba, ngo kandi niwe waremye byose. Ni ukuvuga ngo iriya Mana tubona irema mu itangiriro ni Kristo. Umva, uriya muntu tubona urema isi, akarema ijuru, akarema imisozi, akarema inyanja, akarema umuntu ni Kristo. Bwana sifiwe. Ni ukuvuga ngo nta cyabayeho. Umva, ikintu cyose cyabayeho kuri initiative y'uwo. Umva, c'est pas possible. Ni ukuvuga ngo igiti, imisozi, inyanja, tubona ibihugu n'amahanga byabayeho kubera ko Kristo yashatse, yavuze ko bibaho. Haleluya, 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 haleluya. Kristo ni ubeshejeho byose. Mu kuva ubwoko bw'Isirayeli bugeze mu butayu ngo bugira inyota, burasonza, bubura amazi, ngo amasho n'amatungo bitangira kugira ibibazo, ngo barataka baravuga ngo Mose yadukuriye iki mu gihugu, none turimbukanye n'urubyaro n'amasho yacu. Maze Imana ibwira Mose ngo genda ku rutare, ngo nakwereka urutare ngo genda urukubiteho. Aragenda rukubitaho. Pawulo aravuga ngo urwo rutare yari Kristo. Byasobanuraga umushunguzi, umuntu uzabeshaho. Umuririmbyi yaravuze ngo igitare cyiza cyamenewe. Haleluya, haleluya. Igitare cy'Imana reka nguhungireho, si babazi zawe kera waramenewe. Haleluya. Yasobanuraga gitare uzamenerwa amahanga, uzamenerwa abihebe, tukabona kubaho, tukabona amazi y'ubugingo. Kristo ubeshaho, Kristo ubeshaho bose. Reka nkubwire, wabishaka utabishaka uriho kubera ko Kristo akubesheje. Kristo arakomeye. Kristo, Kristo, Kristo ubeshaho. Nawe ubeshejeho nde? None ukomejwe nande utabeshejeho n'igiti? Kristo ubeshejeho isi. Umwanditsi w'Aburayi yaravuze ngo aramiza ngo isi ngo amaboko ye n'ijambo rye. Ni ukuvuga ngo système solaire, système n'ikiyaje geographie hararihe mu karimana. Système y'izuba n'inyenyeri n'umwijima n'ijoro n'ibintu bitagira accident mu birere n'abantu tubyuka na système za batima z'imitima yacu n'amaraso anyura mu mitsi n'ibiki. Kristo araminute. Kristo il est la force, nizo mbaraga zibeshejeho everything. Imbaraga zibeshejeho zose. Urutoki rwawe niba rubasha kugira gutya nuko hariho l'energie ya Kristo isirikira muri wowe. Kristo igitare. Haleluya, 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 haleluya. Kristo. Mose umusaza amaze gusaza, Imana yarangije kumubwira ngo business tumeyachana. Ageze à la fin ya ministère ye, ahagarara n'abasore bavukiye mu butayu, abasore batabonye ibyo Imana yakoreye mu Giputa, abasore batabanye na Mose Isinayi igihe Imana yabaga amategeko, bari batarabaho disi. Abasore maze ahagarara nabo bari à la veille, benda kwambuka kugera Imana yabasezeranije. Amaze kumenya ko he's no longer going with them, amaze arahagarara nabo arababwira, abasubiramo amategeko. Niyo mpamvu kiya gitabo bazahita ngo ni Deuteronome cyangwa gutegeka kwa kabiri. Abasubiramo akora revision ya business Imana yakoranye nabo. Amaze muruko kubivuga aza kuvuga kimwe, aravuga ngo Uwiteka Imana
ngo azahagurutsa umuhanuzi ukomeye ngo muri mwe ngo kandi ubu ngo amahanga yose azamwumvira. Kristo uzumvirwa n'amahanga. Umuntu aba perezida wa korari akumva ko ari igitangaza kubera ko korari iramwumvira, ariko Kristo yumvirwa les nations. Hariya twabisomye ngo toute langue confessera. Ururimi rwose rw'ibiri mu isi n'ibiri munsi. Ako ndatangaye. Ururimi rw'abantu, rw'ihene, rw'abadayimoni, rw'inka, rw'ibiti, everything. Inyamaswa, ifi, one day they will sing. Bazavuga ngo Kristo ni umwami. Kristo ni umwami. Alleluia. Umugabo, un commandant d'armée udasa n'abandi. Umunsi umwe Yeshua agiye kugera i Yeriko, murabizi ndi kwihuta. Agiye kugera i Yeriko, abandi ngo baryamye mu ijoro. Umugaragu w'Imana, un commandant, umuyobozi utajya uryama nyuma yashobewe ibigikurikira niki ngo agire gutya abona umugabo umutungutse imbere, wamutunguka imbere, waragenda ngo aramubwira ngo uruwo muri twe cyangwa uruwo mubanzi. Aramubwira ngo sindi uwo muri mwe, sindi n'uwo mubanzi, ngo nje nonaha ngo kandi nje nk'umugaba w'ingabo z'Uwiteka. Kristo umugabo uyobora urugamba. Kristo umugabo udatsindwa. Ariko kudatsinda kwa Kristo reka mabwire, imbaraga zacinzije Kristo ni umutima uca bugufi. Nizo ntwaro nta atomic, nta network, nta advisory group. Uronyumva neza, nta umutima uri humble. Nizo mbaraga zanesheje Kristo. Hakidi. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Uyu tuvuga, uyu mbabwiye nuwo uruta ibyo mbabwiye. Pawulo arandika ngo yicishije bugufi. Yicisha bugufi ngo igira gute ngo yemera kuba umuntu. Reka mabwire, no kuvuka kwa Kristo. Kristo ni wowe wenyine wahisemo aho azavuka, kandi ngo aje guhita aho azavuka. Ntiyahitamo umuryango ukomeye, ntiyahitamo famille noble, ahita kuvuka kwa Yosefu na Maria, ndetse bamuryamisha mu muvure w'inka. Kubera iki? Yahisemo koroha, yihitiyemo koroha, yihitiyemo kuba uworoheje. Ariko mana we, haleluya. Bibiliya igimwita niwe mugabo njya mbona ugira amazina ari contrast. Bibiliya imwita ngo ni intare y'umuryango wa Yuda, igasubira mwita ngo ni intama, umwana w'intama. Buriya ntabwo nzi by'inyamaswa nyinshi cyane, ariko haleluya, intare niyo nyamaswa y'inkazi kurusha izindi nyamaswa. Intama nayo niyo nyamaswa yorohejwe kurusha izindi disi. Hanyuma ngo ni intare, ngo akaba niki n'umwana w'intama w'Imana. Haleluya. Ozo cyo biduha, icyo bitubwira, reka mabwire rero. Ubutare bwacu buri mu butama bwacu. Gukomera kwacu biri mu ntege nke zacu. Twabishaka tutabishaka. Kristo ntiyaje gushaka abakomeye, yaje gushaka abakomeza. Kandi kugira ngo ukomeye ashikira boroheje, byamusabye kwaba woroheje. Haleluya. Bwana sifiwe. Kwicisha bugufi rero, reba danger rero iri muri ibi nshaka kubabwira uyu munsi, nuko malheureusement, ubwo niba ari heureusement buri wese arabyikuriramo, iki nico Kristo ategereje ku muntu wese. Niho twasomye Mika abwira Israheli, arababwira ngo ese Mika n'umuhanuzi Imana yahagurukije, ubwami bwa Israheli n'ubwo abayuda buri mu bibazo bikomeye cyane bya injustice sociale. Tamzi n'abayobozi baryaga bari injuste, bacaga imanza zitabera, bakaba abanyaruswa, bakaba abantu bikururira bijana au détriment y'abakene.
Imana irabireba ariko ngo bagakora ibyo byose ngo bazi imbere y'Imana n'amaturo. Bagakora ibyo byose ku cyumweru hagera bakazana ngo amaturo menshi ngo amare. Imana ihagurutsa umugabo witwa Mika arababwira ngo ese natanga imfura yanjye yambera impongano y'icyacu ubugingo bwanjye, kugira ngo babwire ngo ibyo bituro ibyo bitambo byose mutanga vous croyez que ibyo bishobora kubakuraho urubanza Uwiteka bashiraho kubera ibyo murimo? Ngo amara arabwira ngo dore icyo Uwiteka bashaka. Amen. Ngo kugira gute? Gukunda gukora ibyo gukiranuka. 2 gukunda imbabazi. 3 ngo kugendana n'Imana yawe woroheje. Cool down. Mbwira mugenzi wawe ngo umva nsuriza mugenzi wawe. Musurize kasa. Umva musuze n'amara ngiye kubwira uko ugiye kumubwira. Haleluya. Mure mu maso kasa. Mubwire ngo iyoroshye. Joseph konda ko mama atakubwiye mubwire iyoroshye. Madame bwira Joseph iyoroshye. Joseph nawe mubwire Joseph. Hallelujah. Umva iyoroshye. Umva rero wamubwiye ngo yoroshye. Aha umva rero mubwire gukurikira nicyo ngiye kuvuga. Mufate mubwire none se muragira ngo bigende bite? Pastor fata madame mukuboko kumufata. Umva rero nutiyoroshya mubwire gutyo. Nutiyoroshya umuhamagaro uzakoroshya. Murakoze. Umva business zibara ziragoye we. Umva niba Kristo yarasetinze standard ko kugira ngo Imana imuhe icubahiro yahawe nuko yicisha bugufi. You can never claim icubahiro imbere y'Imana utaricisha bugufi unless waguhamagaye yagucishije bugufi. Umva gusenga kwawe gutanga kwawe ntibizavugurura ihame ry'Imana. Imana ntigikorana n'abakimeze gutyo. Never. Igwa chance iyoroshe mene tugendana. Utakuyorosha Mana ndashaka ko tugendana. Urashaka ko tugendana baza wiyoroshe. Uyo ndashaka ko tugendana ngikome. Urashaka ko tugendana ukendaje. Maze washaka kubitanga. Kumva akabako kubitanga. Wamara kugera hasi ukavuga Mana no I'm done. Then Imana ikagufata kaga okay ngwino no tujyane. Umva rero. Njyewe maze gutinya ibi bintu ndabiretse. Ntaza kubibaswa. Umva rero. Ariko Imana hacu uracari amana ivuga bikaba. Uracari amana uko wahoze ni kuri Mana. Yeah. Vareka babwire isi irahinduka, systeme zitera imbere, imikoranire ya za institution n'ibihugu na systeme zigenda zievolue. Sibyo kera raporo zakorerwa kuri dactylography cyangwa se raporo zikabanza kanyura muri signature. Ubu ngubu ni email ba approve okay turakomeje. Iyo ni imikoro igenda evolue. Reka mubwire ikintu kimwe kitazayevolue na amahame y'Imana n'uburyo Imana ikorana n'abantu bayo. Ça n'évolue pas, ça change pas. Kuko Imana yahoze ni kwiri ni kwizaba. Uko Imana yakoranye n'abatubanjirije ni kwizakorana n'abanone, ni kwizakorana n'abazatukurikira. Ni Imana iri immuable. Principe zayo amahame yayo nayiteka arahamye kurusha isi.
imwe mu ihame ryayo ni icishe bugufi dukorane, nudacisha bugufi ndagucisha bugufi, nimara kurangiza gucisha bugufi dukorane. Umwana iyo avutse abamaze kugira abana kibonge ntawe arangira, uzabireba. Iyo umwana ataranavuka, iyo umwana nyina atangiye kumutwita, umwana ari dependant total, nukuvuga ngo abeshejweho na nyina. Kurya kwe ni ibiryo by'umubiri wa nyina, sibyo? Guhumeka kwe biterwa nuko nyina ahumeka, kubyibuha kwe mu nda biterwa n'ibyo nyina arya nuko mutunza. Na za vaccine mubona bafata za vaccine batarabyara bagakomeza, umwana il est à la merci, ari mu maboko ya sarendinze. Papa Audace ari mu maboko y'ufite ubushobozi ku buzima bwe. Ejo bundi yamunkurikira deba ngira ni muri Mexique bari bavose itegeko rya avortement, rya avortement nyikya byo gukuramo inda, byo gukuramo inda. Itegeko kuvuga ngo umuntu nazajya twita nashaka gukuramo inda agende bakuremo. Itegeko sinye abantu bara manifesta, mbona icapa umukobwa umwe yari yanditseho aragifite, aravuga ngo we are here, ngo we are raising voice for the weak baby mudashobora kuvuga, ngo turashaka kuvuganira uburenganzira bw'uriya muntu. Bavuga ngo bavugurize iryo tegeko. Iyo umuntu ari mu nda aba ari umuntu, kubera ko umufata icyemezo cyo kumwica. Ariko icyo nshaka kuvuga ni ikintu ko iyo umwana ari mu nda bari ni dependant, yavuka yitumaho yicaye, mama we ni umwoza, nakenera kurya arasonza arire, narira mama muhibere, natangira muhamata. Donc ibintu byose nagira imbeho mama ni umwambika, nagira akagofero ugasanga umwana yambaza akagofero nutuki, ariko mana we ariko ye dependance. Ariko katangira gukura disi we, yatangira gukura. Uyu munsi mu gitondo nabwiye madamu, namubwiye simbivuga ibyo navuze, ntaza gukubitwa inkonji n'imvano. Uyu munsi yafashe agapantaro, abata agapantaro aha Joshua ngo nashaka kwambara agapantaro. Joshua aramureba aravuga ngo sinkambara. Okay, sawa. Ubwo yaramaze kunyempoza utuntu je nacecetse, hakubita Joshua ekata nagidareba Joshua wange jewe zananiye, ariko urabishoboye. Hari umwe nareneteguye kwambara uyu munsi nyine igitugu cy'impamvu z'akazi nyine ko ntakuri bizagenda nogira gutese, simbivuze se ndakubitwa kabisa. Ariko Joshua aramugira sinambara, kugeza n'ubu yawanze. Uzi impamvu? Umwana atangiye gukura, atangiye kumva ko ashobora kwifatira imyanzuro, sibyo? No kuvuga ngo twebwe dukura duhera tuva mu buzima busanzwe. Umuntu akura ava muri dependance, no kuvuga ku dependance ni kimufasha, ava mu kugengwa n'abamugize. Uko akura agakura afata room, agenda yigenga kugezaho nta kintu na kimwe. Murabiza abantu bafite abana bakuru, papa wa Knite yavuga ngo aragenga Knite we ariko Knite avuka mama wari hano, Knite yaritumaga aho hari yitumye, mama wataramuheha Knite yari kwirirwa mu muhanda. Voilà la dépendance. Ubu ngubu Knite il est indépendant. Ariko rero sibyo papa gati mbisubiremo, Knite ni indépendant. Ariko rero umva amabwire, muri iyi business twajanwemo n'Imana, uko Imana yaje gushaka abigishwa be n'abana be, yazanye ihame ritandukanye n'iryo. Ni ukuvuga ngo gukura k'umwana w'Imana
nugukura muri dependance. Sinzi niba mzumvise neza, sinzi niba mbivuze neza. Nukuvuga ngo Imana igize igasonga twigenga. Muzarebe umuhungu w'umupagani, mama agiye kwambara ipantaro icitse, akagura ipantaro nzima akayica. Twe twaraziguraga tukazica kabisa. N'ubu ngubu se Imana ba David wanje akaza ngo afite ngo ariko Mana isaba ngaba ndibaze ko ibingibi twe twabiciye. Iyo basigaye bagura izideshe twe ntazo twabonaga. Twaguraga inzima tukayikata tukakata. Kubera hari shati twambaraga ibutare twayitaga ngo ni imbecile. Aho imbecile ni kuvuga gute? Donc style ni kuvuga ukambara agapira imbere y'ishati, warangiza ukambara ishati ugafungura amabuto ukazingana amaboko de ukagenda uri degaje ukavuga ngo ba imbecile balongwa. Ni kuvuga ngo umuntu bijena ira imbecile. Ni kuvuga ngo donc la ubuzima bwige. Ariko Yesu yaje mu buzima, umva mbabwire, agukura mu bwigenge. Niko ni Paulo wanditse ngo turi imbata za Kristo. Umva mbabwire rero, uko ukura mu bubata niko uburi gusa n'Imana. Haleluya. Uko ibyo utekereza, ibyemezo ufata, ibyo uvuga, uko usubiza n'ukureba bigengwa n'Imana, niko gukura kwawe. Uko Imana itari muri ibyo uracyari bebe. Ubundi twebwe ukura ni muri independence na principe z'isi nizo. Umuzima tujya mu kazi, mujya mugira ngo gukunda akazi. Baza John hari yaburiya John turaziranye. Sio ujye byuka mu gicuku ukabyuka mu bitosi, nukubera gukunda akazi. Muzima dukora nukugira ngo tube independent, nukugira ngo kurya kwanjye kutadepanda na Pastor Saro, kurya kwanjye no kwambara kwanjye kutadepanda na Patrick. Iriya esprit la recherche yo kwigenga nizo mbaraga zituma isikora. Reka mabwire rero, mu mwuka imbaraga zo kugengwa n'Imana zagombye kuba arizo mbaraga zituma duzuka dukora. Gusenga kwacu, gusoma ijambo ry'Imana, kwiga no gusavinga Imana bikaba ibintu bidusunikira mu kugengwa Imana. Utaremera kugengwa nayo tuzakorana nayo business bishoboka. Yesu iwe yicishe bugufi maze Imana ngo imuhiki ngo icubahiro. Buriya muri Bibiliya hari ibintu ujye usoma rimwe ntubashe kubihuza, sibyo? Buriya ntibona aya maturo tujya dutanga buri cyumweru n'ibzacumi zacu ni biblique. Tuzi ko gutanga amaturo ni inshingano zanjye ku Mukristo, kandi nzi ko mbifitemo umugisha. Imana ifite uburyo bumwe cyangwa ubundi ibimperamo umugisha. Ariko ntiwavuga ngo ndatanga icyacumi cya 100,000 Imana impa imodoka ya $8,000. Ibyo ça ne fonctionne pas comme ça. Icyo gendo ntugenga Imana. Umva, umusaruro ukura mu kubaha Imana si wowe ugena. Kidugakoresha umutungo wacu tegeka Imana ni autodependance. Dukoresha umutungo wacu mu kubaha Imana kandi tukayegurira. Ni wowe uzi icyo ngeneye, ni wowe uzi kuzabigenza ntituzamarire. Ariko ahangaha naratangaye, Paulo yandikira Abafilipi ikintu yahujije neza n'ikindi. Aravuga ngo amaze kwicisha bugufi ngo ntiyanga no gupfa urupfu rw'umusaraba, ngo nicyo cyatumye ngo Imana igira gute, ngo imushira hejuru ngo mu izina risumba yani. Ni kuvuga ngo guca bugufi nicyo cyatumye. Ni ibintu biri clair, ni causation, ni causalité iri clair. Ni kuvuga kimwe cyateye ikindi. Muzamagira ngo Bibiliya bivuga iki? Niba kwicisha bugufi kwa Kristo byarateye gukomera kwe, ni gute gukomera kwacu bizatuma dukomera? Never. Gukomera kwacu bizava mu kugira gute? Mu kwicisha bugufi. Kandi tuticisha bugufi tuzacishwa bugufi. Muzi Mose, ndashoshe. Mose umugabo warufite umuhamagaro ku buzima bwe. Yavutse igihe abahungu barimo bapfa, nawe ari vulnerable, ari candidat à la mort. Ngo amare kugira bari gufata abahungu nyina ngo amurebe
igira inama umwuka w'Imana wari ku mugambi n'umuhamagaro wari kuri Mose, wongorera nyina arafata akana ajya kugashira mu gaseke ashira hafi y'inyanja. Umwuka w'Imana urongera ujya gufata umukobwa wa Farawo. Uwo mwanya imutera iki icuya na bezo yo kujya koga, aragenda ngo hagere abona akana. Nono Musa ajya kwiretruva ari ibwami. Muzambwira ngo Musa yisanze ibwami kubera iki? Hari Imana yashaka gukorana nawe. Ariko reka mberekere ukuntu byagenze. Mose araza mara imyaka 40 ibwami, azi ko ari umuntu ukomeye, yatojwe imizabo, yatwoje ubwenge bwo mu Giputa, azi ko azaraga ubwami, ageraho yumva ko akomeye, afite ability, afite ubushobozi bumwemerera kuzakora ibikomeye. Imana iri yaranja, arasubira afata, yisanga noneho yahunze wa mugabo wategurwaga kuba umwami w'isi, umwami wa Egiputa, yisanga ahabwa akazi ko kukiragute ko kuragira intama. Can you imagine umuntu wize mu university yo mu Giputa ategereje kuba umwami, agasanga noneho umwungeri aho yahungiye ni uri kumuhagaze kandi ntiyakanze. Nta kintu mu buzima n'abakora murabizi, nta kintu kijya gicisha bugufi nko gusanga umuntu urusha qualification, sibyo? Umuntu urusha ubushobozi, urusha diplome, urusha na record, ugasanga araokipa cyangwa se ari mu mwanya wowe utekereza ko ari wowe wakagombye, wowe ugasanga uri umuplanto, undi ni pa kandi ufite qualification iri pa, undi iri bu. Rava humiliation. Uriya humilité na humiliation naho niyo bifira. Kristo yagize humilité, Mose yabaye humilié. Kandi yabaye humilié niki? Yacishijwe bugufi niki? N'umuhamagaro. Uzi Imana yashakaga kubanza kumumaramo ndabishoboye. Namara kumenya ko utabishoboye imugarure. Hari umugabo nawe musoma igitabo ejo bundi wanditse aravuga ngo Mose yagize cycle eshatu mu buzima bwe. Cycle ya mbere no kuvuga ibihe bitatu mu gihe. Igihe cya mbere ngo Mose yagize imyaka 40 yumva ari umuntu ukomeye ushoboye. Imyaka 40 ya mbere ya Mose. Imyaka 40 ya kabiri ya Mose ngo ayimara ngo azi ko ari fake. Ayimara yiga ko ni nothing, asanga yaribeshe ntacyo ashoboye. Imyaka 40 ya gatatu Imana imaze kumuhamagara ngo yiga no kumenya uburyo Imana igikorana n'abamenye ko badashoboye. Iyo niyo cycle Imana igikoresha abantu. Reka mabwire, nituticisha bugufi imihamagara iri ku buzima bwacu izaducisha bugufi. Kandi kwicisha bugufi ariyo humilité, ntituvunika. Ariko humiliation y'umuhamagarira banzika kuvuna, yamara kukuvuna wamara kwambara ikimwaro n'isoni. Ico nkundira gusa umuhamagaro w'Imana uzakugeza mu kimwaro ariko uzakigukuramo. Umunsi Petero yahakanaga Kristo, yari yararahiye ngo nubwo abandi bagira gute uyatandukanye na Kristo afite ikimwaro, ariko Kristo agaruka igarira ngo bahure, atangira ku restaurant, arasorera musorera, aramuzana mushira kuri plan. Reka mbabwire, aho gutegereza ngo umuhamagaro w'Imana uzabanza du crashing, twicishe bugufi dukorane n'Imana byoroshe, business zizoroha. Imana ibaho umugisha. Murakoze. Mwaguruke dusenga Imana tsoza. Ai gitare chimana reka nguhungireho kubw'imbabazi zawe, kera waramenewe none ubu wihishemo umujinya, ntacyo nza mu ntoke kibasha gushobora, sinabanze mfite nizeye umusaraba uwo wapfiriyeho, niwo njyanire ibyo twakora
byose n'umwete wacu wose n'amarira byose nibyo shobora kugukura w'ibyaha byose nibyo shobora kugukura ntacyo nzamunuke kibasha Mana yacu, Mana ishoboye ariko igikorana n'abadashoboye, Mana ifite ibisabwa byose kugira ngo dukizwe, Mana yasohoje byose muri Kristo kugira ngo duhabwe gukira umuvumo w'icaha n'amategeko, duhabwe gukira imbaraga n'agakiza twaboneraga mu bushake no mu mirimo yacu ndetse no mu bushobozi bwacu. Waje nk'Imana y'ubushobozi, waje nk'ushoboye byose, niko witwa ushoboye byose, ushoboye byose, nta bufasha akeneye. Twese twitwa abadafite icyo bashoboye, abakeneye ubufasha twisunga ushoboye byose kugira ngo dukoreshwe byose n'ushoboye byose. Uyu munsi we surrender to you. Uyu munsi twijugunye mu maboko yawe nk'abadashoboye, mu nshingano z'imihamagaro ya buri wese n'icyo dutezemo, mu buzima, mu mirimo, mu miryango, mu nshingano zitandukanye. Twijugunye mu biganza byawe nk'abadafite icyo bashoboye. Turakwegamiye, turakwiseguye, wewe ushoboye byose. Niseguye amaboko yawe, Yesu, singitinya n'isuzukiza ukomeye. Yego twiseguye amaboko y'ushoboye byose, twiyeguriye amaboko y'ushoboye byose, twambaje umutima w'ushoboye byose. Yesu mwami, tuzamuye ibiganza byacu uyu munsi, tuje imbere yawe nk'ikimenyetso yuko nta na kimwe ibyo twibeshe ko dushoboye
nabyo ntitubishoboye. Ibyo twibwiye ko dushobora nabyo ntitubishoboye. Dushobozwe nawe Yesu. Turavuga nka Mose wavuze ngo ndinde, ndi muntu ki watuma imbere ya Farawo? Turi bande? Turi bantu ki? Waha mission, waha uyu murimo, waha izi nshingano, waha ibi bikomeye. Turi bantu ki? Imbaraga zacu ni izihe? Ubwenge bwacu burihe? Ubushobozi bwacu burihe Mana? Burihe? Buri muri wowe, muri wowe. Ni wowe uri byose. Ni wowe Mana yacu, ni wowe imbaraga zacu. Uri imbaraga zacu, uri imbaraga zacu, uri imbaraga zacu. Reka tusamure ibiganza abavandimwe, dusenga Imana yacu. Ndabizi ko hari ibyo twibwiye ko dushoboye, ariko ibihe byatweretse ko tudashoboye. Hari aho twibwiye ko twakwigeza, ariko ibihe byatweretse ko tutari kumwe n'Imana ntitwagerayo. Maze ubwira Imana ngo ahanje harashize, ndakwihaye kugira ngo bashe kumprojecta, unsunike mu mbaraga z'ijuru, umbuze na destiny yanjye, kuko ibyanjye inzira zanjye narananiwe. Reka tubwire Imana gutyo, ni ibyo Imana irabikunda. Uwo mutima Imana nijye wirengagiza abavandimwe. Uwo mutima umeze utyo Imana ntishobora kuwirengagiza. Reka ubumbura akanwa kawe ubwira Imana ngo ibyanjye ahanjye narafelinze, I need you. Ndagukeneye, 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 ndagukeneye Mwami. Ngukeneye nka byose, ntabwo ngukeneye nk'umwunganizi, ngukeneye nka ngukeneye nka byose, kuko without you ntacyo nashobora. Ntagendanye nawe ntacyo nageraho. Nyemerera senge nka Mose wavuze ngo niki kizantandukanya n'andi mahanga n'andi moko, ngo ese si ukugendana nanjye, gendana nabe yawe Yesu. Shoboza Mwami, singende nyenyine, kuko ntagufite ntacyo namarira. Shoboza Mwami, shoboza Mwami, singende nyenyine, kuko ntagufite. Shaka kubasaba tugasengerana basi dusoza. Ufata amaboko ya mugenzi wawe. Ari igihe umuntu ageramo no kwisengera bikagora. Ndasaba ngo usengere mugenzi wawe ngo Mana mushoboze ntakongere kugenda wenyine, kuko ntaho yakwigera, ntaho yakwigeza, ntacyo yakwishoboza. Ukuri nuko kandi Yesu ntiyakuduhishe. Yabwiye intumwa aravuga ngo mumenye ko nta na kimwe mushobora. Nta na kimwe mushobora. Uko nukuri kwavuye mu kanwa k'Uwiteka. Maze ubwire Imana kubwa mugenzi wawe, umbwire ngo Mana nta na kimwe ashoboye keretse wowe umushoboje. None emera uhagararane nawe, utambukane nawe, agendane nawe. Ngaho dusengerane mu izina rya Yesu. Data mu ijuru we, katika jina la Yesu. Fata ukuboko Mwami, ungana na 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 na. Sinagira hongera nagufite, takalabosari ekeferi erebashari. Sinagira hongera nagufite, nama ushaka ko
uhajyane, fata ukuboko kwanjye ungendeshe, ungendeshe mwami, ugenga intambwe zanjye, narigendesheje nageze intambwe zanjye, ariko fata ukuboko kwanjye uyu munsi ungendeshe, ungendeshe, make me walk. Dele basanda ya bosh, dele basanda raboshe keferia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sinagira hongera ntagufite mwami wanje. Bebele masari erebosh. Sinagira hongera ntagufite mana ya Abrahamu. Bebele masari edeskifereni mas. Sinagiri chomora nagufite mwami, ibyo ushaka kombamo ubinjyanemo. Sinagiri ibyo nkora nagufite mwami, imbaraga zanjye ndakwambaza. Yesu mwami wanjye, Yesu ubugingo bwanjye we, Yesu umuvugizi wanjye, Yesu umurengezi wanjye, Yesu imbaraga zanjye, Yesu ntwari yanjye we, Yesu ubuzima we, Yesu byose byanjye ndakwifuza mwami, umutima wanjye urakwifuza Yesu, itorero ryawe rirakwifuza. Hitwagira aho tujya tutagufite nama ushaka kuza. Dedele masaria alanga ya bobo sandi ya bash bimba la kashke fori erebos tere sandara boske fandi ana hiya la la boshere boya rere bosere bosendere banga papara seri erebo. Mana nguko wafashaga abasogokuruza, na no tuzaturengere tugeze kwibuka, na no tuzaturengere tugeze kwibuka. Kera bakwingiraga hari mu mahoro, tugufite nditwifuza unemurengeze, tugufite nditwifuza unemurengeze. Mana nkuko wafashaga asogokuruzo, dedele masherebo Vosalabasharia boseria laba. Elengere baseria bosh. We bring you back at the center of business. Ohabwe icyubahiro mana. Urakomeye mana. Imbaraga ni zawe. Ubutware ni ubwawe. Icyubahiro ni cyawe. None n'iteka ryose ku bwa Yesu. Amen. Murakoze.